Itsinda rya disi. Byatunyuze cyane, hahandi bishobora kutwongerera umutima wo kumva ko dushobora gushaka ubumuntu kuruta ibindi byose, kuko mu by'ukuri ahantu nazungurutse n'ibintu mbonye, ngiye ku cyanjye giti nsanze rwose hari ibintu nk'uko wabivugaga, bisaba kuba ufite impano kuruta uko ubifata nk'akazi. Ndumva rero tubashimira aka kazi gakomeye mukora, hanyuma tugashimira namwe mwatekereje ko iyi nama yacu tuyisoreza aha ngaha. Mwakoze cyane, ariko namwe tubasabiye umugisha, kuko nonaha ntabwo nkanjye ku giti cyanjye mvuga ngo hari ikintu nonaha mfite ndakibahaye, ariko hari ufite ubushobozi. Imana izakomeze kubongera imbaraga n'umuhati. Mwakoze cyane. Ariko hari ibibazo bimwe ngiye mbona wasubiza byacu. Iyo ntekereza ko hafi ya byose mu nama hose cyane, sibyo? Ndumva njyewe initiative mfite nuko ibi bintu tubibonye umwanya muto, buriya nibyo tutatinzeho, no hari uwumva nananiwe, ndabizi namwe ntimworohewe, sibyo? Ahubwo njyewe ndumva mu nama itaha twazategura sesiyo, kuko hari n'ibindi bigo tujya tubona kandi mu by'ukuri ngiye mu kigamijwe, surtout nko muri inclusion education ni ikintu gikomeye cyane. Kandi hano mugira ngo mwayobonye, mwabonye bariya bana bari hariya, wowe turabona ko kugira ngo uzamenye umwana ufite ubumuga n'utabufite rimwe na rimwe birakuyobera kandi barimo. Ni ukuri iki kintu uwo ari we wese uri hano byagombye kuba kimutusha, kuko ni umuhamagaro, simvuga ngo ni amafaranga, kuko hano n'uwaguha miliyoni magana angahe ntacyo byo wakora, nta n'ibyo washobora. Uriya mwana Ezra yarateruye uriya, kugira ngo uzamwihanganire n'akareka bavuga ati reka nimujyane ibyanyu. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu bikorwa n'amafaranga, nayo arimo ari gutima. Oya arimo, ariko umuntu icyo mvuga le contraire bashobora kuyaguha ntubikore. Of course ntubishoboye. Zakariya ngira ngo si hano honyine, n'ikindi gihe tuzakorana, kandi ntekereza ko natwe hari case tugira twumva tuyobeye, twanayiganira erega en collaboration n'ubuyobozi dufite, birashoboka byose. Kandi abo bana hari abo dufite pe, ubona ko iki kigo ni Zakariya ugihagarariye ku buryo bw'amategeko, ariko natwe tubifitemo inyungu kandi nabo babifitemo inyungu. Nko gushinga ikigo nk'iki ukabura n'abantu bigifashirizamo nabyo akaba ari akaga, birumvikana yemwe. Kugira ngo ibyo ni ibintu biganirwaho, kandi ntekereza ko twaba aba mbere kugira ngo tukibenefisiye kurusha ab'ahandi. Ndumva nasozeza hano mvuga ngo byanditse. Urabona ko na hano naho hazavamo abazakora. Noneho buriya harya tuza ibizi.